buriya rero reka manje nkubwire ubureyo burya buravukanwa ngo ubureyo burya ni nk'ingabire abimana yahaye barabuvukana bakazarinda babusazana ayo ayo abimitima yinangiye barimbukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimiraga nyemerera reyo ngendane nawe mu bikona nta kiza kibayo umva nkubwiza kuri rero ibintu biri sobanuye eh nkanje musabye Imana Manuel Arias Gacuma reyo barakubwira ngo numwana wese uvutse urabona ko na sefu yagarutse cyane ntumubonye se ugenda nabi uvuye muri reyo ubundi reyo ni ikipe y'Imana ntiwayivuga nabi ngo uzagira amahoro eh kimwe nuko tatuka Imana ubwo rero reyo sport yacu igarutse hano turabyishimiye bari kurokirita umva ahubwo aba bayobozi bacu ndabatinye ni buhoro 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 bagatungurana nureba barabare gutanga amamiliyoni azashya barayatanze n'ubundi bavuga ngo bagiye kugera muri kimwe cya kane ntibahiye se gacuma epi yaraguza abakinnyi bakomeye za Mauritania za none se reka nkubaze ntabwo babigute nyine reka maze nkubaze buri umukinnyi ukomeye hariya utarateye polisi ubwo ni uwe mukinnyi buraze igitego kimwe cyatsinzwe nande si barafinda nawe bamukuye hano urumva ko bamukuye hano ni impano yacu batwaye ikintu nagutangariza rero ahubwo reka nguhe ubuhamya ubabwira ugende ubabwira ati murye muri menge kuko noneho reyo sport ije idasanzwe turakubita wabashakamba naraho yagarutse wabonye mediane yacu buretse gato majara wawe ntiwabonye ko yagarutse buretse gato ya rero wirebe hari izindi ntwaro zigiye kuza reka mbivuge nubwo nari umunyamakuru hari izindi ntwaro zigiye kuza buretse uzareba gatoya uzaze kuwa kabiri hano uzirebe musaza Rayon Sports abakinnyi ifite n'abo APR yaguze abafana bamwe na bamwe baravuga bati ubanza Rayon Sports itaraguze bya hatari ikizere uragifite kweri twebwe twaraguze kuko abo twaguze bamenyere shampiyona mu Rwanda ne bariya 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 bari kuzana abo bakwiye ngo za gana za hehe Imana yo mu ijoro tuzabasevya hariya kuma tuzabasevya aba bakinnyi bashya ba Rayon Sports se uwo wemeye cyane bamugura ninde uwo hatari abakinnyi bose barakomeye muri Rayon Sports ntabwo aruherutse kugaragara ahubwo abonaga muri za volleyball wongeye wagarutse eh nabaga nibereye muri ya mikino yabize iriya mikino itanga agahenge cyane urumva nta kibazo hariya nta maroza haba ntaki nta matika haba umuntu atsinda ndamurusha niyo mpamvu narimaze igihe nibera muri handball na volleyball sinzi n'igihe zagarukira ko bimaze igihe none se ko wagarutse ibyo byacitse wari wahunze oya ntago nari nahunze muri umuntu washaka ahantu bamutuzo nka Rayon Sports ntiyari imeze neza none Rayon Sports ubu ngubu none uriya mugabo atangiye kuzana ku murongo niyo mpamvu abonye n'abantu bishimye yarokerise neza kandi atuje nk'ubu ushize baramuheje arahubuka akajya azana uwo abonye azana abonye atamuzi ariko ubu ngubu muri Rayon Sports araza umuntu wabagaye muri nasiyonari iwabo bazi ni nk'izere kiritoma yakoze wishimye njyewe rero kiritoma yakoze nishimiye n'uriya murundi nuko bose ntaramenya n'amazina yabo ariko n'uyu mupete wavuye muri muhazi njye wundi nzi ntuza Rwamagana Richard uriya mwana azi umupira mwinshi cyane njyewe naramubonye kuri match yabahuje na AS Kigali I Nyamirambo uriya mwana azi baro nyinshi cyane ahubwo twebwe dukeneye umutoza ariko kawe wabaye muri reyo kera nuko wageza ukabura mu bahuriga neza neza niba ari uko wagiye muri Atraco byagenze bite araga ntawe cererembwe koze mana burare mubwire ariko niba bavuga ko ari ya Rwarutabu rekareka ntazi no kuvuga urishya yayikura hese kaka niba ngo akabe karimenya sibyo zihari ibindi rekareka umukecuru urishije nta burabuze ukuru kujya muri Atraco nakayabo kandi wabonye ko nahagiriye n'ibihe byiza metankora na mariage none na ucirimbwe kuze n'ucirimbwe uzayicira ari kibwana nese burabuze ko sarupongo yishimye bura na kano kavedo nakabona ye baba we nari businzire do nakubita umutwe mu kigaje ntagare businzire arari rondo arazenguruka munsi ah kara ya baba
arya buriya ntago nigeze njyayo naha kandi koko nawe muri aperi wigeze ntago nigeze njyayo nawe ukirira imbwa ikuze wangu uyu cari icyo bwana kugeza kuri gukunda 2010 nagiye mu mara mara ukwezi najyanye nawe ni Burundi nigeze no kujyana nawe Kinshasa muri 2000 wari wagiye yute se bikuvuye ku mutima bakuguze na amafaranga ariko nabo kuyatangana ibibazo kuko bona bise bari bayanyemera nini bayamanye na mita batare kareka nabonde ubagare bwembe imana ihozamo mwoko muri yo siporo ntacyo nzabura nzakomeza mbaho abantu biteka kabubere uhagarutse se mu buriga cyangwa warashaje nkuko bajya babigusereza babansereza nyine ngo ipuse ishaje mbibazire zikurura kwa kundi urumva ariko nyine nta muhore gusaza none se gihari ngufu nkoresha sirange nisiga irirange naryisize 97 nakabaye narapfuye bara bare batarabona kaburimba barwarutabura bumva nokwirwa batukabayobozi igiye ntago ntahagara kuri televiziyo nk'iyi ngiyi ngo nuko umuyobozi kuko ibyo akora nk'umu nkawe so no munyamakuru Lyon Sport bayiguhaye iminsi ibiri bagwa miliyoni 5 yijeri wewe wahita ukiruka bari abagabo nge ndabubaha nta muyobozi natuka uko ibyo akora sinabyo bura nge sinya ntuka n'umukenye mu kibuga ngwe ngore nkakira ngo kishe umupera ya kada birakina nabi kina sigaranya abanyerondo mu mubiri naye nje ndanukane reka ndisaze nje ubu mfite n'umwuzukuru nje nago nimeze nk'abariye yes kauberi wa kera muri atarako ku bwa dodo mu mahiyasi na kauberi w'ubu ngubu batugereranyirize tubwire ibihe wibuka by'icyo gihe ubona ukumbuye ubu ngubu ariko byavuze bitakiba mu bafana bitakiba muri ba kauberi baracyabaho koko nago bakibaho kuko abafana bo muri iminsi nabashaka amafaranga kera twisigaga irange tukava nawe aribwo ari cyo gihe wagiye muri atarako oya njewe nisize nabwiye ngo nisize irange 97 nukuvuga ngo njye navaga hanga navaga kimisagara n'amaguru buri yacuma ariyo naho giraga amahirwe nkahura na wanyonga igare yarantwa akangeza hehe sonati bagasigaye igare tukazamuka kuri stade amahoro muri iyi minsi nta rukundo rw'abafana ruhari kuko urebye buri wese abashaka kura yishyira ariko nkubwire ibya kera twageraga urukundo buri umwe wajya nk'umuntara utaba ufite tike ugahura na Ephraim cyangwa n'uyu muvandimwe agwa ati nta tike mfite jya mu modoka tugenda kwishyurira cyangwa bakakwishyura bose ariko ubu nabakwishyurira abantu bose barahindutse wagira ngo sinzi n'abaje mu mupira ntibanawukunze niko biba bimeze rwose ntago nakubeshya nawe kuvuga ngo kabubere wa kera nyine ngo amase ya kera nta giho mu rutaro buriya byaranze ngo ntandayisazana amabuno ibyo nabyo bibizi ntandayisazana amabuno buriya byaranze nyine narahiye none kera nari umusitari namanukaga i Nyamirambo gihe hari igihe bigeze kuntangira umuntu uzi icyo abuze ariko amenya Nyamirambo ari wowe nawe amisi ninde ari umusitari amisi ari umusitari cyane buriya amisi 99 none mwese mwarashaje none ariko yashaje nk'ivanjiri afite imyaka nk'iy'ubutaka kuko we ngiyewe namwirukaga inyuma buriya nabacyuma ni abantu bakuru umupira w'amaguru urumva bara ni promosiyo muri 99 ejo bundi nawe uzamwibarize nareze suwikaronge niyo bana rwa rutaburo menya arazanye na rwa rutaburo ariko nabamenya ariko ntacyo weze uriya ni umuyobozi wanjye bose baje bansangamo uriya ni umuyobozi wanjye ndamwemera nyine bavuga ngo ipusi ishaje imbabare zigahita mpantuza nyine nta kundi nariyakiriye ariko gutya Rayon Sports rwose ndabona ibirimo neza uno mugabo nakomereza aho ngaho none se uri kuvuga ngo urukundo rw'abafana ubu ngubu baje bakakugura wowe ku mafaranga ntiwagenda kawe babaguze kisa mbese buriya Sarupongo batwaye iki Sarupongo se ubundi yarazwi Sarupongo yakinnye muri siporo uwuhe mwaka kugira ngo mbe ko Sarupongo yabazwe iryo zina yise si irye ejo bundi muri reyo we na nkarwa rutabura we yaje 2006 wenda bize 2006 dutwara igikombe cy'umujyi wa Kigali cyakindi cy'imyaka 100 kugwa muvunyi Polo uyarahari we nta kibazo ura ntacyo atwaye urumva nka wese ari upongo se we nubahehe sinzi niwabo numvise ambwira ngo nubigitarama navatse iyo fana flash nako yasanze flash itakibaho wariho ngo muhanga AS Muhanga nese AS Muhanga nawe menya atayize nese ntacyo atwaye bandi nibatwa ako se buriya aperi yaguha amafaranga buriya ni umuntu wamushutse nkuko nanjye bari banshutse amafaranga yiki ngo azabatakire azajya mu izamu azajya muri agise azabafane aperi njya mbona bazi iyo bahuye na Rayon Sports buriya n'ejo bundi sinigeze mubona cyakoze nabonye akantu hagaragara hirya nka Sarupongo abafite isoni erega bariyo ni benshi Rayon Sports ni nka FPR Rayon Sports ni nka Kiliziya Gaturika urumva aho ugeze hose ni nk'abantu bibera muri banki yandi harya bahise basigaye yitwa ngo iki
ya banke ya izo yitwa populaire isigaye yitwa ngo iki dufatiyo ya kera ubwo niko bimeze ahageze hose ahakandagira mure ukise cyake ni cyarasorpom akabare babagira urukundo ahageze baranamwakirira ati nkwere nta ucirira imbwe koze nkwere ejo bundo zagaruka reka tuyitimbure reka tuyihonde nimba biri izakina yakinye ejo bundi kuri police nari impibere ninje satani mata 15 nimba biri izakina tuzayitsinda 8 twagize kwitsinda ibitego 5 muri 2 nagera bitwishyura nirabitwishyura ibyisha dutsinze dutsinze kabiri bine ariko ndatwaye banje bibiri kabiri njya nibuka mu mwiza muhari mu bitwaga ndanda dufite bitana jareme dufite amon mude dufite sabit dufite makoy dufite jerime dufite kawembe dufite ndamwe bagiwe kalisa kasa nyakwegenda sinzi nimba napfuye numvaga bavambwa rapfuye simbezi nimba kina baho dufite wita kengejana iyo kipe ku munota wa 9 arimaze kurya igitego urumva iyo kipe ya Rayon Sports nibyo bihe byiza nibutse mu buzima bwanje nongera kwibuka ibihe bya Rayon Sports neza 2004 dutwara igikombe cy'amahoro n'icya champion ku bwamageze Jackson atsinda APR igitego cyagarishe ariko turi imbandi ngo gasuzuguro kibikona nitogashaka muri stade ari stade amahoro aya masa garisha ari maze kuyirya bageze Jackson bamuze umugande uramwibuka nabitaga ba Mike Yosam bakunda kwita konsi aba bose ubaza rwa tabura rako niyo bavuga gusaza si ibintu imyaka n'inkorora